Nta gushidikanya guhari FARDC yamaze kuzana ubufasha karundura neza neza indege ya Antonov imaze kugera neza ku kibuga cy'indege cya Goma ipakurura ibikoresho ndetse n'abandi basirikare ngo baje gutanga umusada neza neza mu gace kitwa Rubaya. FARDC ngo ntishaka kugatakaza uko byagenda kose kuko ari ubwishyu bwa nyabwo bw'igihugu cy'u Burundi, bityo ngo kugatakaza kwaba ari ukubakora mu jisho bya nyabyo. Ngo hagomba gukoreshwa ingufu zose za gisirikare zishoboka ngo ariko aka gace kakagaruzwa uko byagenda kose. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande musaha imwe ishize nyine drone bivugwa neza ko ari igisirikare cya FARDC neza neza irasiwe na M23 ku musozi wa Mufunzi neza neza hacukurwa amabuye y'agaciro. Bivugwa neza ko hari akarimo kumanuka kwa rasiyo nini cyane y'abasirikare ba M23 binje neza mu mujyi wa Rubaya. Kugeza ubu baje gutanga ramforo ndetse no gutangira gushyiraho amabwiriza kakaye, mu gihe igisirikare cya Kongo gikomeje gutangaza neza ko aka gace ngo kose cyarangije kukagota ngo ku buryo nta musirikare wa M23 ngo ushobora kugasohokamo akiri muzima uko byagenda kose. Bivugwa neza ko abasirikare b'Abarundi kugeza ubu bagera ku ijana aribo byamenyekanye neza ko bamaze gupfira muri utu duce, ngarika cyane cyane ngo bakomeje kugenda bavumburwa neza neza muri ibyo binombe biri mu musozi wa Mufunzi. Kugeza ukano kanyu urimo intambara karaha butaka ikaze cyane yo gukomeza ngo gushaka uko ngo bagaruka neza muri uyu mujyi. Bivugwa neza ko ari wa Rubaya, ariko nanone kandi ngukenewe cyane bya nyabyo n'abasirikare ba FARDC ngo ariko udakuyemo n'aba Barundi. Si ibyo gusa ariko nanone banyuze aho bita Matanda neza neza bakagira aho bita Bihambwe, ubwo baregera neza aho bita Rubaya n'abasirikare ba FARDC neza neza koalisiyo nini cyane. Bivugwa neza ko ariyo amaze kwataka bya nyabyo M23 ngo ikabikomeje gusubiza ibyo bitero ikoresheje intwaro zayo nini cyane zitwa mota zari zishyizwe muri ako gace byibura guhera amasaha 13 ashize. Byose biri mu nkuru zikomeye turi buze kugarukaho neza 5 kuri 5. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turi bugaruke mu rundi rugamba rushobora kuba narwo rugiye kuba injyana muntu karaha butaka. Bivugwa neza ko ruri Kanyabayonga ahamvikanye ngizindi koalisiyo nini cyane zigiye kuvana M23 munce ifite kugeza ubuzi imisozi miremire hejuru aho bita Katindu. Tukaba twamaze kumenya neza amakuru akomeje kuvugwa neza muri ako gace 5 kuri 5. Ni inkuru zikomeye ku mutekano politike na diplomasi tugiye kugarukaho neza neza turi ku butaka bwa demokrasi ya Kongo mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare bya FARDC byo kurwanya umutwe wa M23 ariko nawo utasizgaye urutari kwirwanaho neza neza. Muze duhure inshuti zacu zakadasoka ku miyoboro mugari amakuru agezweho mubane natwe mu na suwe buri kuri wito mutuku mukore no kunzigira tubane 5 kuri 5 muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze. Hashize amasaha 12 yonyine eta majuri gisirikare cya FARDC yakiriye amakuru mabi aturutsaho bitirubaya neza neza muri teritwari ya Rucuru. Humvikana amakuru yuko inyeshamba za M23 igisirikare cy'impinduramatwari intare za Sarambwe zamaze neza kugota agace ka Mihambwe ndetse bakanagota n'agace ka Rubaya kugeza ubu ndetse bakaba banagafite, ariko nubwo bitari mu buryo bwuzuye neza kuko bagihanganye n'abasirikare bivugwa neza ko ari ab'Abarundi. Wazarindo nayo ikirimo ku bwinshi ariko bikanavugwa neza ko n'aba FARDC bamaze gushaka gutanga ramforo, ariko nanone bikavugwa neza ko bikinaniranye kuko M23 ikomeje kuba rasumwe ku wundi, kandi abenshi muri bo ngo bikavugwa neza ko ari ab'Abarundi bari banafite aka gace nk'ubwishyu bahawe na Perezida Félix Antoine Tshisekedi kugira ngo akomeze ibikorwa bya gisirikare. Nta wundi ni neva ku butaka bw'igihugu cya Kongo atanga abasirikare ndetse n'ibikoresho kugira ngo inyeshamba za M23 zirwanwe. Si ibyo gusa M23 rero kukigarurira yamaze gukoza agati mu ntozi bya nyabyo ikincasa neza neza bahise bohereza ibikoresho bya gisirikare bigeze byiburirwa mu masaha imwe ishize. Indege ya Antonov neza neza yamaze gusuzumwa ifite ibirango bya FARDC yamaze gupakurura abasirikare ngo byiswe ko ari intarumikwa ngo baje kwihimura bya nyabyo. Abasirikare bikavugwa neza ko bavanzemo n'abakomando b'u Burundi bari mu bigo bitandukanye bya gisirikare bimaze iminsi ngo bibatoza neza neza by'abanya Isiraheli bibarizwa ku butaka bwa Kongo. Aba rero ngo baje muri misi ikomeye cyane ngo yo kujya kuzana agace ka Rubaya bya nyabyo ngo uko byagenda kose ngo kuko bakazi neza ko ari agace kugeza ubugafashwe na M23 ibintu byahita bihindura isura neza neza ku kibuga cy'imirwano ngo ndetse ngo n'uruhande rwabo rukagira ibibazo bikomeye birimo kubura ibyo babonaga neza muri aka gace kugeza ubu kari kugenzurwa neza na M23 ariko nayo ikiri mu gahenge gato cyane kuko ngo ibikorwa bya gisirikare nabyo bimeze nabi cyane. Bivugwa ko hari gupakururwa ibikoresho bya gisirikare bikomeye biri bimbunda
za mota bivugwa neza ko zose zigiye guta zijyanwa muri aka gace kugira ngo zite zinyagizwa mu basirikare kugeza ngo biteguye neza neza ngo kwataka nta byimishinyiko birimo muri aka gace. FARDC ndetse n'igihugu cya Kongo na eta major yose yatanze igitegeko ryihutirwa cyane kuri aba basirikare inababwira neza ko ngo bakina aka gace byanyabyo ngo kandi bitari by'imikino ngo uko urugamba rwakomera kose bagomba kuvayo bakazanye kuko igihe katagira mu maboko ngo ya FARDC ngo yabirimo byago bikomeye byo gukomeza kuraswa n'inyeshamba za M23 nazo zitayoroheye habe na gato mu ikorwa byayo byose bitandukanye ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa ariko noneho twinjire muri aka gace byanyabyo tubanze duhere neza ko satano zuzuye n'iminota 45 muri iki gitondo neza neza FARDC ngo nta by'imikino birimo ngo yazamuye drone zayo hejuru mu kirere bivugwa neza ko ari z'ubutasi no kwerekana neza abasirikare ba M23 kugeza ubu bageze M23 ku musozi wa Mufunzi yahise neza neza izihanura nta by'imikino birimo mu gihe yamanuragayo abasirikare bayo bari baturutse neza kuri uwo musozi kujya guhiga neza abasirikare ngo bakuye muri ibyo binombe byose igihe yabarasaga ababaruwe neza neza bivugwa neza ko baturuka mu gihugu cy'u Burundi bari mimbonera kure bivugwa neza ko barirwa mu ijana utabariyemo abawazarindo nabo baguye muri aka gace byibura ngo imarika iri kugaragaza neza ko abagera mu 160 ari bamaze kurasirwa neza muri bikorwa bya gisirikare biri kubera aha hantu ariko cyane cyane kuri uyu musozi witwa Mufumbye wari wihishemo aba basirikare kugeza ubu ngo babaye benshi cyane ngo bari no kugerageza kugabaho ibitero bikomeye kugira ngo bawigarurire bajye babona uko barasa neza muri uyu mugi rwagati wa Rubaya kugeza ubu ufitwe n'abasirikare ba M23 bamaze no gushiramo amategeko akakaye kuko bizwi neza ko ngo FARDC ngo yamaze kuzenguruka ngo kuko bizwi neza ko muri ibyo bice byose ngo kubizenguruka ngo ari bwo buryo bwiza ngo kugira ngo barwanye M23 nayo rwose ngo iri maso cyane muri ibikorwa bidasanzwe bya gisirikare guhanura drone zivugwa neza ko ari z'ubutasi zitwa AUVs zitanga amashusho neza ku basirikare ba FARDC ngo bari gushaka kubona coordinates kugira ngo bakoreshe imbunda zabo nini cyane zirimo rongo artillery kugira ngo barase kuri M23 ni igikorwa cya mbere cyongeye gushegesha bikomeye izi ngabo ziri kugerageza kubona ubutasi bweruye kuko bivugwa neza ko aho hantu kunahihisha bigoye cyane bitewe nuko ngo ari agace karimo imyobo zigenda zirebeka cyane ndetse n'amazi menshi kandi hakaba nta n'igihuru na kimwe gihari nk'uko amafoto ava muri ako gace ndetse na video zibigaragaza kugeza kano kanya twinjiye neza hano hitwa Rubaya ni umujyi kugeza ubu utuwe n'abaturage bivugwa neza ko bari bakoraga imirimo myinshi hano muri aka gace ariko nanone bakaba barinzwe na M23 mu gihe abagera kuri 11 bamaze kwibasirwa n'amasasu ari kuraswa n'igisirikare cya leta kugeza kuri aka kanya nk'uko dukomeje kubitangarizwa nanone kandi banyuze aho bita Matanda bakamanuka bakagera aho bita Mihambwe barazigenda neza begera umujyi wa Rubaya ndavuga abasirikare ba FARDC bari kwataka neza nanone kandi mu bitero karaha butaka bivugwa neza ko ari koalisiyo nini cyane ndetse bikanavugwa neza ko bishoboka ko n'abasirikare ba SADC bashobora kuba babiyunzeho ariko ngo na special forces zitwa Anaconda nazo zamaze kwivanga mu basirikare ba FARDC ngo bagamije neza neza kujya kugaba ibitero karaha butaka ngo kandi simusiga ku basirikare ba M23 bari muri uwo mujyi kugeza ubu nabo ngo batorohewe neza cyane kuko ngo bivugwa neza ko bari kwifashisha intwaro nini cyane ziri mu bwoko bwa mota kugira ngo batarasa ku baturage bivugwa neza ko bari muri utwo duce natwo twa Mihambwe abenshi ngo muri bo bakaba batigeze bahunganga ariko kuko imirwano iri gukomeza ikomera kurushaho ngo ariko benshi bari kuva muri utwo duce amakuru atugeraho none aha yemeza neza ko M23 ikihanganye bya nyabyo kandi ngibyo urugamba byo kwizera ko ruhagarare vuba na bwangu ngo aka gace bakakigarura ngo nta by'imirwano bikomeje byo ngo nabyamaze kuba inzozi ahubwo ngo M23 iri gutegura uburyo bwa aribwo bwose ngo ubufasha butagomba kubura aha hantu byemezwa neza ko hakenewe bya nyabyo n'abasirikare ba FARDC ariko cyane cyane ng'ababarundi bahasezeranyijwe ndetse banahacukuraga n'amabuye yabo bakanayatwara bakanayagurisha mu masoko bashaka yose kuko kugeza kano kanya rero bahembaga abakozi bacukuraga muri ibyo binombe kugeza ubu ngubu M23 ntiratangaza neza ko yamaze kwigaruraga gace mu buryo bwuzuye ariko imirwano ndetse no kubohora abaturage ndetse no gushaka kubohoza ku gace byose birakomeje muri operasiyo za gisirikare kandi zikomeye zivugwa neza ko ziri gukorwa kugeza kuri aka kanya uhereye mu gitondo cyo kuri tariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu 2024 aho urugamba rukomeje guca ibintu ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse na M23 ariko nanone si ibyo gusa mu misozi neza neza yaho bita Kanyabanyonga aho bita mu kibaya kugeza ubu hayowe na General Kabondi neza neza aho urugamba rukubera twinjiye neza harumvikana ngicyo bita sharing ikomeye cyane ngo yabyukiye muri iki gitondo aho amasasu yongeye kumvikana ngavuze ubuhuha nyuma y'ibiganiro bivugwa neza ko bitigeze bigerwaho by'abasirikare bivugwa neza ko bafashwe na M23 ngo ariko bikaganirwaho ngo
n'abantu babiri ngo bari bari mu bwumvikane gusa ngo bugamije kugira ngo bahererekanye imfungwa n'abandi ngo bareke kugaba ibitero gari kubwo bwumvikane ngo igiye bwamaze kwanga imirwano yongera tangizwa kataraboneka mu gihe M23 ikomeje gufatira abasirikare benshi ku rugamba kugeza ubu bivugwa neza ko bamaze byibura kugera mu gihumbi bafitwe n'abasirikare ba M23 bagiye bafatirwa mu bice bitandukanye nk'amatekwa kugeza ubu z'igisirikare cya FARDC abawazarindo ndetse n'abandi bivugwa neza ko ari aba barundi nabo batarasubizwa neza mu gihugu cyabo ahubwo ngo bashobora no kuziyunga ku mutwe M23 kugeza kano kanya imirwano ikaze kandi ikomeye cyane iri kubera mu duce dutandukanye kugeza ubu twa Republika Demokarasi ya Kongo ariko cyane cyane muri teritwari ya Rucuru ndetse na Masisi aho urugamba rukomeje kwaka bya nyabyo natwe tukaba dukomeje kurugarukaho neza 5-5 si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mukarasisi ka gisirikare intare za sarambwe zongera kwiyerekana neza ko zishoboye ibikorwa bya gisirikare byo gukomeza kubohoza Kongo kugeza ubu zakomeje gukubita mu kicu neza president Neva ndetse na president Felix Antoine Tshisekedi bari bafitanye amasezerano yeruye yo gukomeza gucukura amabuye neza mu gace ka Rubaya havaga amabuye menshi yerekezaga mu bindi bihugu kugeza ubu akaba bamutesheje umugati neza bikaba bivugwa neza ko abasirikare b'abarundi bashobora gukomeza guhanyanyaza cyangwa se bagahita barambika intwaro hasi bakisubirira mu Burundi bitewe nuko ngo umugati wabo kugeza ubu wamaze guhagarikwa bya nyabyo n'umutwe M23 wamaze neza kugira mu duce neza umutima wabo uhagarariramo kuko ngo kubavana muri aka gace no kubafata ku nda bya nyabyo ndetse no gukubita abasirikare babo ntibazongere neza kugaruka muri aka gace nibwo buryo bwiza M23 ishobora guhagarikamo ubugizi bwa nabi ndetse no kurinda abaturage bya nyabyo bikomeje gushengura bikomeye Neva aho yicaye kugeza ubu buzayacira na yamira acyumva ko intare za sarambwe zamaze kucakira Rubaya ndetse zikaba ziri no kwigarura neza mihambwe zirukana maba FDR ndetse n'abasirikare b'abarundi bagerageje kugaba ibitero shuma neza tujye kugaruka neza 5-5 si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande biremezwa neza ko operasiyo za gisirikare zongiye gukomereza mu tundi duce ariko cyane cyane rwindi imirwano ntigeze ihagarara operasiyo za kabundi ngo zongiye gutangizwa bya nyabyo zo guhasha umutwa M23 ngo nubwo ibintu bitagenze neza nabyo na makuru tubafitiye 5-5 turi bugaruke neza muri M23 muri operasiyo zabo ngo zidasanzwe bari kwitegura neza ngo urubitero karahabutaka ngo kandi si musiga byo kongera kugaba neza ku ngabo ngo zikomeje kubataka mu gace ka Sake ariko neza mu misozi migari turi bubabwire kuri deployment karahabutaka yakozwe ariko noneho ngigamije neza gusiba burundu ku karita abasirikare bivugwa neza ko araba barundi na wazarendo bamaze iminsi bagaba ibitero shuma ngo bitigeze bigira icyo bigeraho byose ngo bikaba byarapfubye ariko noneho ngo Sadeke igiye kongera kubonishano byose buri mu makuru atandukanye kandi akomeye ku tekano politike na diplomasi tuyakwakiriyemo nshuti yacu akadasohoka uhereye hose nguze nanone twongere tubane ku muyoboro umugara makuru agezweho ubane natwe ukana subscribe kuri buto muntu kukure no kunzugira tujye tubana 5-5 muri zinkuru zikomeye tugwaye kaze ese mwamaze kubimenya neza ko kugeza ubu M23 yamaze gukubita ifuni mu mutwe perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ndetse na perezida Felix Antoine Tshisekedi bari bafitanye amasezerano akomeye cyane yo gukomeza kunonza ikinombe neza cya Rubaya amabuye yose y'agaciro ava mu ngakerekeza mu Burundi akagurishwa mu bice bitandukanye bityo akavamo amafaranga y'ubwumvikane bw'abayi hagati y'abaperezida babiri biyemeje guhana ngo ubufasha bukomeye bwo kurwanya M23 ku butaka bwa Kongo ibi ngibi rero ngo byabaye nkaho ari kuba cyacitse bakimara kwakira makuru neza k'intare za sarambwe zamaze kwataka mihambwe ndetse n'aka gace ka Rubaya gakize ku mabuye y'agaciro kugeza ubu ndetse karimo n'imari ishushe ndetse ishobora no kugwamo umuntu wari we wese ushobora kuyitambika M23 yamaze kwageza ubufasha ndetse bwa gisirikare bwa kataraboneka igende hakavaringa bya nyabyo mu rwego rwo kwirinda ko wazarindo ndetse na FDR bashobora kuhagaba ibitero si musiga ariko ngo bafatanyije n'abasirikare b'abarundi kugeza ubu bagiye gucika intege bya nyabyo ngo bakubi se icyuma mu mutwe ni Neva kugeza ubu ngo ari witeze neza ko aka gace ariko kazava mu bwishu yemerewe na perezida Felix Antoine Tshisekedi barirwa byibura muri $10 million z'idolari yagombaga guhabwa nk'inyishyu yo guhereza abasirikare be kugeza ubu ari ku kigo cy'imirwano bakomeje no gupfira mu bikorwa bya gisirikare ariko yumvise amakuru mabi ko M23 nubwo itaratangaza neza ko yabohoye aka gace nubwo yahageze bya nyabyo mu makuru dufite neza ubu tuvugana ng'imitima iri gutera y'abasirikare b'abarundi keza neza mu Burundi kuko ibikorwa byabo bya gisirikare n'ikirakabahawe muri iki gihugu kugeza ubu kiri kugenda kirapfa buhoro kuko babizi neza ko intare za sarambwe zidashobora kwiviririra ako gace kari mu rufito rutagira ingano ndetse nabo bakeneye uko byagenda kose kugira ngo rukomeze rubafashe mu bikorwa bya gisirikare
bakaba bari kumva neza ko badashobora gukomeza ibikorwa bya gisirikare aka gace katagaruwe. Igingabo z'abarundi ngo zishobora kunerwa kukongera kukagaruza ngo zahita zivana mu bikorwa bya gisirikare bya nyabyo, kuko ibyo kongera guhembwa ndetse no kubona amafaranga ku butaka bwa Kongo byagorana cyane kubera Perezida Félix Antoine Tshisekedi ubwe wari waratanze isezerano rikomeye ryo gukomeza ngo gucukura amabuye y'agaciro hano hantu, ariko ngo akerekezwa mu Burundi kugira ngo havemo inyishu y'abasirikare kugeza ubu bakomeje neza neza guhurira n'ibyago ku butaka bwa demokrasi ya Kongo baraswa na M23. Amakuru atugera haremeza neza ko mu Burundi bamaze gushya ubwoba ndetse ko na etamajoro hisi iterana ikitaraganya kugira ngo yige neza kuri iki kibazo n'uburyo gishobora gukemuka bwangu. Ibitabaye ibyo ngo abasirikare bashobora guhita bataha, kuko ngo ubwishyu no gukomeza kwishingira fagitire ngo ziri kuva ku butaka bwa Kongo ku basirikare babo byahita bihinduka ikindi kibazo gikomeye, mu gihe na Tshisekedi nawe atorohewe kubera ibikorwa bye bya gisirikare amena amaka yabo ko kwishyura abacancuro ndetse n'abandi benshi mu bwumvikane bukomeye yagiranye neza na Neva, kuko ubu butabugishobotse bitewe n'ibi bikorwa bya gisirikare biri kubera muri aka gace. M23 ikomeje gutagitinga ngo duce tugomba kubabaza neza abasirikare b'Abarundi ndetse n'abacancuro kugeza bari ku kibuga cy'imirwano, mu rwego rwo gukomeza kubasibira amayira kugira ngo ntibakomeze kubona ubufasha bweruye bwo kugira ngo bakomeze babarwanye mu bikorwa bya gisirikare barimo ku butaka bwa demokrasi ya Kongo bigamije kubohora Kongo muri rusange. Amakuru akomeza kutugeraho yemeza neza ko M23 yagabye ibitero muri aka gace izi neza ikigiye gushaka n'ikigiye gukora mu rwego rwo gukomeza gusiba amayira neza neza y'abanzi babo bakomeje kubatesha umutwe ndetse no kubagabaho ibitero mu bice bitandukanye bifashishije umutungo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi bizwi neza ko nabo kugeza ubu ari nabo bari guharanira kugira ngo udakomeza kwibwa n'abanyamahanga baje gushaka indonke ndetse no gukomeza guhitana abaturage muri iyi minsi. Gusa M23 iratangaza ko aka gace yakomeje kurinda abaturage ndetse ko nta muturage n'umwe ushobora kugira icyaba mu gihe ibikorwa bya gisirikare bigikomeje byo gushaka kugira ngo abasirikare ngo bongere bahisubize, ariko nabyo ngo bitaba bitagishobotse. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, ese mwabimenye neza ko Perezida w'u Burundi Neva ndetse na mugenzi we Perezida Félix Antoine Tshisekedi wongeye kunoza umugambi karundura kandi karahabutaka ngo gukomeza gushaka gutera u Rwanda? Aya ni amakuru yihutirwa cyane yatugezeho yihuse mu rwego rwo kugira ngo natwe twongere tuyabagezeho. Ni amakuru avuga neza ko uwo mugambi ukomeje gucurwa nyuma y'uko ngo ibikorwa bya gisirikare bikomeje kugerwa ku ndunduro ndetse n'abasirikare ngo ba M23 bakaba bakomeje gutangatanga neza FARDC bakaba banamaze kuyirembya mu buryo bukomeye. Neva aherutse kwifata mu nama bahuriyemo neza muri Tanzania ubwo bari bagiye mu muhango wo kwizihiza ngo imyaka 50 iki gihugu kimaze kibonye ubwigenge, ngo baganira ku bibazo bikomeye ngo u Rwanda ngo ruri guteza igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, maze bavuga n'ukuntu ngo ingabo z'Abarundi zikomeje gushirira kuri ubu butaka ndetse n'izindi mpungenge nyinshi kugeza ubu ngo afite ku basirikare be bakomeje nabo ngo kutumvikana ndetse ngo no kugenda batamucira urutega kubera kubohereza ku butaka bwa Kongo abenshi bakagwayo, ariko noneho ngo biyise abasirikare ba demokrasi ya Kongo. Ibi rero ngo bifashe nk'igisebo ngo kubera ko ngo bazi neza ko ngo umwanzi wabo ari umwe ngo ari igihugu cy'u Rwanda, ngo rero ngo bagomba gufatanyiriza hamwe ngo bakongera bagasubukura gahunda yabo yo kugaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda, ariko narwo rukaba rudasinziriye. Ibi ni amakuru y'ubutasa akomeje kujya hanze muri rusange ngo noneho ngo ko bagiye gomba kubyifatanyamo mu rwego rwo ngo gukomeza ngo kwereka u Rwanda ko ngo rutari mu kuri muri ibi bikorwa byose bya gisirikare biri kubera ku butaka bwa Kongo. Aya makuru yamaze gushyikirizwa inzigo izo arizo zose kugeza ubu ngo ziri kurikurikiranira hafi, ngo kandi bikaba bizwi neza ko FDL rimaze iminsi iryamye amajanja mu bikorwa byinshi bitandukanye byahungabanya umutekano w'u Rwanda, bityo ko ngo ibyo byose bizwi ngo kandi bigomba kuzagira icyo bikorwaho uko byagenda kose. Mu nkuru zitugeraho zemeza neza ko kugeza ubu Neva ngo umugambi ngo ufite kuva na kera hose, ariko ngo kuwushyira mu bikorwa bikaba byaramunaniye adafashijwe na Tshisekedi nawe amaze kugira ubwoba bukomeye bwo kongera kwishoramo by'intambara mu gihe no mu gihugu cye nabyo bikomeje kuba bikurushaho. Twinjire neza ariko noneho irwindi muri operasiyo za kabundi zidasanzwe za sharingi ngo zongeye kumvikana neza muri ijoro rishira kuri iyi tariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu neza neza ngo mu ijoro rwagati ibisasu byinshi cyane bya rokete byisekuye neza ku birindiro bivugwa neza ku bifitwe na M23 neza neza, ariko bikavugwa neza ko ibi bimenyerewe cyane ngo mu rwego rwo kugira ngo abasirikare ngo noneho nibumva ibisasu byacuririye M23 itagisubiza ngo bongere batake, ariko ibi ngo ni ibyago bikomeye bakomeza kwiteza, kuko ngo iyo batatse ibibabaho nagahumanwa mu buryo bukomeye. Biravugwa
kumva neza ko ya system yo by'amakompora neza neza yongiye kumvikana ko iri ku ruhande rwa M23 mugingo yakoze uko ishoboye kose ntitume ibirindiro bishira burundu mu gihe amazi iminsi humvikana n'ibindi bisasu byinshi cyane byarashwe muri aka gace ariko ntibigira icyo bitwara abo basirikare M23 kugeza ubira cyagazeho rwindi ku buryo itaratakaza aka gace mu gihe ngo hagabwe ibitero simusiga ariko ngo byari bigabwe neza neza n'uyu general Kabundi bivugwa neza ko simbuye cyo kwacitambwe utacyumvikana mu bikorwa bya gisirikare kubera ko ngo ubu ari kubazwa byinshi neza neza Kinshasa mu gihe ngo operasiyo zose yahawe neza neza ku butaka bwa demokrasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru zamaze kumujabuka ndetse zikamuranira byanya byo akaba ari kubazwa byinshi mu bibazo bikomeye kandi bihambaye cyane ngagomba gusubiza kugeza kuri aka kanya kugeza ubu M23 nabwo ngo yongeye kwihimura byanya byo ku basirikare bivugwa neza ko bari kubigabaho ibitero neza neza mu gace ka Sake neza neza mu misozi rwagati yongeye kubagwa gitumo ngibarasaho nta by'imikino birimo neza neza mu birometro bikeya kugira ngo kandagire ku butaka bwa Goma bikavugwa neza ko ari mu birindiro bivugwa neza ko ari bya bweramana aho M23 ivuga neza ko abarundi bamaze iminsi bashaka gukambika ndetse n'abasirikare bivugwa neza ko ari abasadeke ikigwa bahawe muri iyi operasiyo karaha butaka turi buze kwigarukaho neza mu buryo bwimbitse mu nkuru zacu zikomeye si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande.